Ninawashukuru Mungu sisi nyote mrampo mahali tofauti ya nchi yetu na nje yanke. Kamba soza bana uri mu mujyi wa Kigali mu karere ka Gasabo Nyarugenge na Kicukiro mwese muhawe ikaze kabisa. Ati ni Munzove bimeze bitereka nk'ubitembangura. Bitunguranye perezida w'ikipe ya Sport mu mwaka ushize cyangwa se mu myaka ine ishize bamwita inde bamwita nde muramubona cyane Uwayezu J.Fidele. Uwayezu J.Fidele perezida w'ikipe ya Sport kuva mu mwaka wa 2021 kugeza mu mwaka wa 2024 aratunguranye cyane mu myitozo y'ikipe ya Sport kuri uyu munsi ahasesekara cyane yishimye cyane aganira n'abareyo kabisa avuga ati ibintu bimeza bite hamaze iminsi mu ikipe ya Sport havugwamo amakuru atari meza ibintu bitari byiza habe na gato kabisa amakuru atandukanye ko Sport itamenanye neza mu gushaka CEO w'ikipe byabagiye kure cyane byagoranye cyane aho perezida w'ikipe ya Sport yahisemo ko CEO w'ikipe agomba kuba wimuhwereriyane nyamara board cyangwa se ubuyobozi bwa board bwari bwatoye uwo bita Murenzi Abudara. Ese ibintu bimeze bitabanda ati uyu nguyu uwo bita Uwayezu J.Fidele yakwiriye kuba ari we muyobozi cyangwa se wakwiriye kuba CEO w'ikipe ya Sport. Ese wowe ubona ari nde? Rero abaperezida b'ikipe ya Sport bose bahageze neza cyane abo mwifuzaga kureba yabari uyu Uwayezu J.Fidele hakaza uwo bita Twagirayezu Thadee kanze nawo mubereka 5-5 ariko Uwayezu J.Fidele yari yishimye cyane abare bombwe ati ni wowe ikipe y'abagore ya Sport yabayeho neza ari ukuri muri ikipe. Ibi nibyo bavugaga nubwo namyutinse amajwi yabo ariko abareyo bishimiye kongeye kubona J.Fidele agaruka mu Munzove ikipe ya Sport ikorera imyitozo. Ibi bigaragaze ko ari umugabo ukunda ikipe ya Sport yanavuze ko kuba ataraherukaga kureba imyitozo ya Sport cyangwa se anakunda kujya ku kibuga kenshi cyane ari kubera ikibazo cy'uburwayi ariko ngo abahari 5-5 kandi Sport arayikunda akunda n'abareyo abarati natwe twaragusengeye kugira ngo ukirugaruke mu bintu. Ese Twagirayezu Thadee niwe ukeneye muri ikipe kugira ngo imere neza cyangwa rero ngiyi modoka ya perezida w'ikipe wa Sport nawe Twagirayezu Thadee nuko yamanutse kabisa ahagira 5-5 nawe ngo aze arebe kuntu ibintu ubimeze 5-5. Imyitozo iri awikoro imyitozo irafunze niyo mpamvu uyu munsi bishobora kuba byari binakomeye cyane ibitangazamakuru byamanutse ari byinshi cyane musanzwe mumenyereye ku makuru ya Sport ariko sibye kufatira inyuma n'ikiganiro twagiranye n'umutoza aho bita Fahami ya Rotifination tumuraza kubona amasaha y'imbere ariko kabisa ibintu byari bikomeye cyane kuri uyu munsi. Twagirayezu Thadee rero nawe yagize gutya azana n'uwo bita Ngabo Robin n'abandi bayobozi bagiye batandukanye kuri uyu munsi Munzove kabisa kuri uyu munsi ku itariki 11 z'ukwezi kwa 9 ubwo Sport yitegura gucakira n'ikipe ya Kiyovu Sport Football Club ku munsi wo ku wa gatandatu ku isaha 12 n'igice z'i Kigali mu Rwanda. Nguyu Twagirayezu Thadee nguriya aho bita Ngabo Robin umuvugizi w'ikipe ya Sport akaba n'umunyamakuru wo kuri radio na TV 10. Nuko rero ibintu biba bimeze byahise bitungurana cyane abantu bari badase nimbe ikipe itarimo umwuka mwiza. Ese niki cyabaye kugira ngo abaperezida bose bamanukire rimwe muri iyi kipe bamanukire rimwe mu Munzove bahagere rimwe kuri akanya? Ese habaye iki? Twagirayezu Thadee ntabwo abantu bose bari biteze ko ari buze kuri uyu munsi uwo bita uyu nguyu mbaze kubereka mu kanya cyane uwo bita J.Fidele nawe ntabwo yari yitezwe ariko reka byose tujya tubicukumbura 5-5 tubabwiye se ibintu bimeze bite nyuma yuko rero muri board ejo ku munsi w'ejo mu nama yateraniye hariya mu Nyarutarama kuri hotel kuri Delight Hotel kuri hotel ya Kazungu Nyiringofu Jini bikarangira batumvikanye kubi ibyo gutora CEO. Rero turacyategereje ngo turebe se ibintu biraza guherera he mu ikipe ya Sport. Ese ni umuti uraba uwuhe muri iyi kipe ya Sport? Abakinyi bo bagiye batandukanye bari bavuze ati ngo nabwo ngo baritabira imyitozo ngo nabwo bazanakina bo bahageze 5-5 yaba ari Sabimana Aimable yarahari cyane namubonye yaje mu myitozo yaba ari Biramahiri Bigirimana Abedi yagarutse mu myitozo umurundi yaba ari Ngunda Ishimiye Richard yazanye n'abatoza yaba ari wo bita Shimimana Emmanuel Kabange yagarutse mu myitozo yaba ari umukinnyi witwa Niyonzima RVSF yagarutse abakinnyi bagiye bahari kabisa yaba ari uyu mutoza abatoza bose uko ari batatu
gatatu azuzi Latifi afahame ya Latifi ndetse no bita Haruna Feruzi nguyu afahame ya Latifi kabisa Haruna Feruzi n'uyu nguyu uyu umurundi rero reka tugenda ducukumbura tumese ni iki kiri kuvuga muri iyi kipe se bigeze hehe ese imyitozo y'uyu munsi irarangira gute n'iki kibikishi nyuma y'ibingi kugira ngo bamanukire rimwe imodoka zimanuke z'abayobozi bose aho kugira ngo bagiye gutena cyangwa se bagiye gukemura kiriya kibazo kiri kugenda kibaca muri bodi ese uyu munsi kuki bahise bamanukira rimwe gusa uyu mukino bitegura ku munsi wa gatandatu ni umukino ukomeye cyane uzaba hari nanjye mbibana ingende MC Sanga